Wanyanza, wanyanza. Yes. Abareyo ngo murishimye, ibyishimo birenda kubagera. Igikona ntikibe maso. Munyegere, munyegere. Igikona ntikibe maso, ngo abareyo mureba hano barakukubita foji. Yewe. Abareyo turatsinda, abareyo, abaretupa, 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 urwishavu nawe jye camaze kubibona, kiko nuba warapfuye uzize ubusambo bwawe. Nibuka igihe wazimyaga amatara, twaganiraga igikombe cya sopaka begikona kuraburijwe. Wanyanza, wanyanza, reka tuganire rero. Aba ni abakinnyi mubonye gute mbere y'ibindi byose? Umva, 11 mwaje ngo bari bagufi, bazongere. None nushaka kuvuga ngo 11, ushatse washyira muri basket, ushatse washyira muri volley, noneho aka kanya ni football. Ni abakinnyi ubonye gute kuri touche y'umupira? Egoko hoya, ibikorwa birigaragaza. Ubwo ntabwo warebye hirya no hino uko bakinaga? Njye narababonye hirya no hino. Kubona Budara yajya kurara i Kanombe, nawe niko yari azi impamvu araye i Kanombe, yari azi abakinnyi agiye kuzana uko agaciro kabo. Nibwo bwa mbere bibaye ko Rayon Sport izana umubare w'abakinnyi bangana gutya, ntibagiye mu igeragezwa, bahita basinya. Hari icyo mubizeyeho ku wa gatandatu? Uzi impamvu se? Buriya ahantu ikiraro cyabayemo inka, iyo kibayemo inka, ukavuga ngo noneho ngo ngiye korora ngo inyana, ngo za nyina nazijyanye n'ibimasa ndabijyanye, ntabwo ushaka korora. Ariko iyo ushaka korora ni uzana inka n'inyana yayo, washaka ukanywa n'ayo mata. Ubu aka kanya hari amata, hari ubuki, byose byarasobanutse muri Rayon Sport. Mu Mahoro muheruka kuhakubitirwa ibitego 3-0 na ekipe ya APR. Ntabwo ubona ko bizasubira? Nitujya, uretse gato mubane, nitujya kuganira, tujye kuganira ibintu bizima. Umubare w'igiharwe ntabwo ujya uhira Rayon Sport. Kandi nanjye ubwanjye ntabwo wamiriye, urabizi ibyabaye mu Bugesera. Ubwo tubare ibintu Umubare w'ibiharwe ni ukuvuga umwaka bibiri na 25. Ubu turi 2026. Niba wibuka nyikubitira i Huye. Urabizi ukuntu byari bimeze. Ndabizi. Uribuka n'ubu ngubu. Ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere kigiye kuba, umunezero ugiye kuza 2026, ni umunezero wo kwishima. Ni nayo mpamvu ubona aba bakinnyi tutangiranye uyu mwaka. Ni ukuvuga ngo ba bandi mwajyaga muvuga ngo ni bagufi, mwandi mwavuga ngo nibafunga baro, bandi mwajyaga muvuga ngo bateye uku, byarahindutse. Ubu aka kanya 11 ni barebare. Ubu aka kanya uhagaze imbere ya Budara wamubwira iki? Ikintu namubwira ngo se yamwise neza, ni Sekamana, urugamba rwaje rwakira ku mugonzo. Kuko ari mba, ariko mugashyireho, gashyireho, gashyireho, gashyireho. Bikira Mariya niwe wabyaye Yesu, ngo na Yesu akivuka yakunze abareyo, yakinnye mu kademi ka Rayon Sport, gatsinda ibitego badashwanyaguza, bikona bimubonye biranungunika, ngo byigira inama yo kumubamba. Utazamurebe nzanyirisobanure, ngo ataramureba zana inyundo, umusaza agaruka azabababaza isezeranyiriza nishaka. Umwami mu Kinyarwanda ngo nta mbwa mu kanwa umwe bibaho, nta muburu n'umwe bibaho. Wumvise mwana wa mama, iby'Imana yamuha yakoze, kandi abo bari kumwe bashwanyaguze. Twebwe iyo twanze agasuzuguro, sitade ubone ko yabaye ibyatsi. Kandi baca umugani mu Kinyarwanda ngo umugabo wabyaye abona urukundo, akabona n'abana. Kazu, ijambo rimwe kuri aba bakinnyi bawe. Ikintu maze kukubwira, ijambo rimwe njya kukubwira, mwana wa mama, ni ibitego 4. Ni ibitego 4. Nakubwiye ijambo ngiye kukubwira, iby'ifi yigira mu mazi, sibyo? Arangira yagize gute? Ayitogosheje. Ariko baravuga bati abareyo bashimishwa n'ubusa, n'ubundi tujya guhura bimeze gutya, bashyuhiranye, bikarangira bigeze Urugero, ngiye kukubaza ikibazo usubize, sibyo? Uzi ko ufite amafaranga, ufite umugore mwiza, umugore we akarongorwa n'umukozi. Aka? Akarongorwa n'umukozi. Ariko ibyo birata. Uretse tone maze nkubwire ko ufite amafaranga, ufite umugore mwiza, umukozi we akarongora umugore wawe, ibyo bimaze iki? Kazu, ni abakinnyi ubonye gute? Ndi kukubwira, iyi Rayon Sport ni Real Madrid. Wabonye Vinicius? Umutoza mushya, abakinnyi. Reka nkunganire wenda ari ijambo Jangwani yavuze ngo umwaka n'uyu, ngo igihe n'iki, ngo nzabane mu matsinda. Ubasobanurire amatsinda yabo, ni no kubona ureba bahagaze barimo kumva turivu turimo gutanga, niko bo bahagarara bakegerana, bo bakigana, niyo matsinda yabo. Ahubwo rero nyamubwiza, kuko njyewe nziyongera. Ntabwo nkeneye amatsinda, nkeneye kuzana igikombe cya Afurika, nkakizana nuko nazanye ikindi Kanombe. Mwebwe nk'abakunzi ba Rayon Sport mwiteguye gufasha iki ubuyobozi kugira ngo mu buryo bw'amafaranga, kugira ngo prime izaboneke? Ni ukuvuga ngo Akanyenyeri muragakanda. Umukecuru yishe nabura abuzukuru, urabyumva wize kandi ubizirikane, umukecuru yishe nabura abuzukuru. Impamvu ubona we na Sadati byagenze kuriya, abari Tade bikagenda kuriya, na Tade bikagenda kuriya, bashatse kwirwariza bonyine. Ubu aka kanya nakubwira ko Budara ari gufatanya n'abantu bose. Icyitwa umurego wese ntarwajyamo ngo uburemo umurego wese turi kumwe, ahubwo nabashishikariza gukanda akanyenyeri. Umusa, nyegera hano, nyegera hano, nyegera hano, nyegera hano. Ubu aka kanya mu gitondo baguhamagaye bakakubwira ati: "Ngwino joining komite ya Budara udufashe gutegura match ya APR," ni iki wowe wahera ukora? Ubu tuvugana kugira ngo abakinnyi bajye mu bano mwuka mwiza. bakinnyi bose ni uguhita mbashyira muri local, nta n'umwe ugiye hanze, kuko turabizi. Bakajya bava hano bajya ahantu Baza hano ku mwitozo, basubira muri local, baza hano ku mwitozo paka kuri match. Na telefone ukazibambura. Na telefone zose nkazibambura. Noneho ubu ngubu ni 11 barebare. Amakuru mfite ni uko imyitozo Ibaze Sekiganda yatsinze Fisito araserebura. Ibaze gutsinda Fisito ugaserebura. Nese ubu uzatsinda harya ngo ni Kimwanga? Wamubonye? Wamubonye? Wabonye se? Aka kanya bemerewe gukina kuko Rayon Sport ibihano byakowe. Noneho ubu tuvugana Wenda si ugusuzugura Fisito, tuvugana cyagiye Diyara, namwibuka Diyara siporo ahantu ari kujya kwataka byigana niho wakweza Fisito. Oya. Ariko byibura urimo urabona ko ubu aka kanya Aka kanya. ubu aka kanya noneho wabyiga. Wabyiga. Ahubwo ngewe ikintu ndimo kubona Baducungira amatara ariko. si baje ari bane, hari umuntu ugiye gusimbura Bacunge Davis amatara. Kasigi azatsinda hat-trick kandi uzabibona. Ngiye guhera hano, buri wese ambwira uko bibona, uko bizarangira. Buri wese nza uko Bacunge. bizahura nzamuha jezi guturuka muri wo. Noneho reka nkubwire wizi, ndabikubwije ukuri aho turi sibyo, cyagishamo inda, cyagishamo amazuru, uko byagenda uko ariko kose, nibitaba 2-1. 2-1. 2-1. Ahitamo kimwe. Ni bibiri. Bibiri ku 2-0, urumva? Kazu, ni bingahe? Yewe, ndabitabisubiramo, nibita ibitego 4 uzaze nguhinga. Ibitego? Wallahi wabilahi shedi rabbi. Bisubira muri hariya muri kamera. Wallahi wallahi wabilahi, uravuga a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, nikize ku Mana ndina shitani yavumwe, ariko wallahi Ibitego 4. Wallahi wa rasul. Nibiba nanjye nzaguha jezi. Nyamasheke, egera imbere. Ni bingahe? Iyi ni Rayon Sport warebye igihe kinini cyane, ni bingahe? Bo, icyo nakubwira cyo, uyu ni umwiteguro mwiza. Umwiteguro warawubonye uko byagenze kuri Muhanga. Uriya wari umwitozo, ntabwo yari match. Ahangaha APR nayo ndabizi ko ifite ubwoba, kuko ukimara kubona izi ntwaro, ukabona bino bifaru bro, ukabona bano bajama, ibitego ni 3, ndabikubwiye. Ibitego 3 Nta kurebamo. Wa Nyanza, ni bingahe? Naho nizo ni umuvandimwe na Pierre, twabivuganye kare, twaje twandikirana, yambwiye ngo kiriya gikipe cyanyu gifite ubwoba, ariko ngewe ngo ni muri APR, ngo kubera impamvu runaka ngo ntawe uzankuramo. Pierre ntabwo ari umuzamu kugira ngo ubyemere. Uzagerageza gushota, nibwo tumuvuga 3, ushobora gushita ukubonye ari 7. Uzagerageza gushota mu izamu, igitego kizajya kijyamo, kuko Pierre n'ubundi Oya, aracyari umwana mu mutwe. Amatara yo ku Mahoro ntajya azima. Ni 3. 3-0. Ubwo dore ikintu nanjye ngutumye ku bayobozi. Ndashaka ko byibura bazantwerera nkishakira generator yanjye kugira ngo batazongera kuzimya amatara nizima. Ayo ku Mahoro ntabwo ajya azima, ayo ku Mahoro ntabwo ajya azima, ayo ku Mahoro ntabwo ajya azima. Ni bingahe, umusa? Ndagira ngo nkubwire ngo abari uko turi benshi ni nako dufite ubushobozi bwo gucanira Stade Amahoro. Abangaba ibyo bari kukubwira, nubwo ayo matara bayazimya, tuzi ko inguni zose bacengera telefone zacu zirimo umuriro. Tuzacana amatelefone, tuzitwaza amatoroshi, match zakomeza. Ni bingahe? Bigeze ni ibitego 3-0. 3-0. Ni ibitego. Moto, waparitse moto yawe? Naparitse moto, nza kureba Rayon Sport imyitozo yayo. Ubundi Rayon Sport, reka gikubwira, ni ikipe yoza umutima gake. Inshingano za Rayon Sport kugaragaza umupira w'u Rwanda mu mahanga. Yobuki? Inshingano za Rayon Sport kugaragaza umupira w'u Rwanda mu mahanga. Ntago waba uzajya guhura na Enyimba na Kosa Dosoro ngo APR FC kunanire. Ni ibitego 3-0. 3-0. Kuri aya majigo wabonye, wabibyiboneye nawe, guhera kuri défense wabonye ko ari amapoto, ikwisi waribonye. Ntacyo gusobanura ni 3-0 ku cyumweru. Sawa, tuzahure nyuma ya match. Asante sana. Nabibonye ijuru ryamanutse, ni ibitego 6 bya 3 batsinze byabikuba ni 6. Umva bazimya amatara babasifuzi. Umusa rero reka mbashimire dusubire. Urakoze, ijuru ryamanutse.